下。Amahoro, ibyiza byose bibonerwa muri we.
Bonga mi du fatanye turimbaze icyubahiro cy'ibikimana bahorabe uri twe abakunzi b'umwami abakunzi b'umwami du fatanye turimbaze icyubahiro cy'ibikimana bahorabe uri twe abakunzi b'umwami abakunzi b'umwami du fatanye turimbaze icyubahiro cy'ibikimana Oh,
Urimana, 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 Urimana,
byose mana we uri mana mana uri Jehova El Shaddai ishobora byose uri mana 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 rubasha uri mana ikomeye uri mana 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 ashaka buri wese yicare nk'uwicaye iwe mu rugo gutya mu ntebe zacu kuhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba kuhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba kuhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba Harima kabanga Harima kabanga Ukorera Imana Harima kabanga Kuvuga ubutumwa Harima kabanga Kwamamaza umwami Harima kabanga Harima kabanga Harima kabanga Ukorera Imana Harima kabanga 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 Kuvuga ubutumwa Harima kabanga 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 kuvugira umwami Harima kabanga kuzura umwuka wera Harima kabanga Harima gakiwe Harima kabanga Harima kabanga Harima kabanga Harima kabanga Harima kabanga Harima kabanga kwamamaza umwami Harima kabanga Harima kabanga Haleluya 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 Turagushimiye mwami wabami Haleluya Turagushimiye dato kwizerwa Haleluya Uri Imana ifite imbaraga Uri Imana ifite ubutware Ukwiye gushimwa Ukwiye guhimbazwa Ukwiye guturwa amaturo Ukwiye kwamamazwa Ibyaremwe byose bigushime ibihumeka byose bigushime ibyaremwe byose byamamaze ko hari Imana iri hejuru ya byose imibiri yacu imitima yacu indimi zacu ingingo waturemanye nta kindi kikwiye uretse kuguhimbaza urakoze ko turi munsi y'ukuboko kwawe gusumba byose ngakomeza utegeke kandi uyobore gukura Imana yo kwizerwa kandi ufite ubutware tubiragije Imana Data mu izina rya Yesu Kristo Amen Amen, Amen.
Thank you.
amazina yacu urayazi uratuzi urayazi uratuzi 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 ale uramuzi urayazi Yesu uratuzi nawe urayazi kuko watumenyekera uratuzi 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 amazina yacu urayazi namateka yacu urayazi byandenze ariko nkuko tumaze kuvuga uwiteka aratuzi nkirimo mvuga komite y'umuseke begere hino dushima imana kuko nkuko mwabibonye igiterane nicyo gushima imana kuko yadukoreye ibintu tutabasha kwihererana niyo mpamvu twabahamagaye kugira ngo mudufashe gushima imana haleluya turashima imana yuko namwe twababonye ni igitangaza pe twababonye imana ishimwe twababonye n'ukuri muri bugesera twababonye haleluya ani wakinyamata twabonye abashyitsi imana ishimwe reka ne kurondogora kuko ndarondogora komite begeye hino nimutwegere turashima imana dufite ibintu byinshi byo gushimira imana icya mbere dushima imana nuko yaduhaye agakiza ku buntu nge nitwa Uwase Grace ndi president wa korali umuseke ndi kumwe na vice eko bikore rwose nitwa Methode Ruzimbana twa profesi reka tuvuge haleluya nitwa Ale dushime abandi umugenzuzi mu mari haleluya izina ryanjye rya mbere maze kurivuga turi kuririmba nitwa ndagije imana Amon navugaga yuko umwami azi amazina yanjye yose ndi umutoza wa korali umuseke imana iduhane umugisha abandi turi kumwe n'umuyobozi w'amasengesho yitwa Donata imana imuhe umugisha mama Shema ashinzwe ikinyabupfura yitwa Viviane dufite na sekreteri nawe imana imuhe umugisha mama Shema afatanya n'uriya mupapa muri kubona witwa Sagaga tukaba dufite umuntu ukomeye cyane ushinzwe imibereho myiza Imana imuhe umugisha dufite na gitangaza ushinzwe social media n'ibindi byose Imana imuhe umugisha hanyuma rero twaricaye mu gihe kinini tumaze kumva dukwiriye gushima imana ndetse tugahamagara n'abantu bakadufasha gushima imana kuko imirimo y'imana yakoze kuri twebwe ni myinshi bajya batubwira amateka kuko nge natangiranye nabo muri bibiri nibwo nagiye muri korali ariko bari bafite icyifuzo harimo abasore n'abagabo gusa barangije basengera abadamu n'abakobwa imana iratuzana imana ishimwe ko yatuzanye icyo tugishimiye imana ikindi dushimira imana reka ne guhera kure ahubwo negeze hafi duhere kuri covid mwese muzi twahuye na covid muri twebwe twari dufite bamwe bararwaye bagera no ku mwuka bikomeye no mu baterankunga bacu icyo kintu ntitwakiherana ko twakigize icyifuzo gikomeye aho twari turi mu ngo hatandukanye tukajya twibukana bagenzi bacu uwiteka dukorera igitangaza nta muririmbyi w'umuseke wigeze wicwa n'inzara imana ishimwe kuko nta n'uwarembye ngo agere kure cyane n'abageze ku mwuka uwiteka arabatugaruriye turabimushimiye ikindi tutabura gushima imana manza aricyo nari guheraho ariko arabizi n'inshuti yanjye Yesu ambabarire ni umukunzi mwiza w'umuseke
ndamushimira kuko yatugiye icyizere atugabira umurimo we nukuri ntibyari bidukwiriye nkuko umushumba yari yatwigishije nta nubwo byadusaga ntagaritwe byari bikwiriye ariko uwiteka shimwe kuko yatugiriye icyizere atugabira umurimo we imana ishimwe turashimira imana mu museke imana yatugiriye neza muri yo covid nyine tubona ukuboko kwayo dusotse muri covid dukora amasengesho menshi dushima imana iduhama amasezerano ndetse iduha n'aya amasezerano yo kubona mwicaye hano mbese muri mu masezerano yacu haleluya imana ishimwe rero kuko nabyo yarabitubwiye itubwira ku biterane tugiye gutegura itubwira ku masorti menshi twari dufite kandi twagize amasorti menshi muri uyu mwaka ariko nta wabuze itike mana yanjye nta kintu na kimwe twabuze mu giterane inzara yabishera simwariye byari binaryoshye imana ishimwe kuko ibyo bintu byari byinshi kubitegura mu gihe kingana icyumweru gishize twari turi Rubavu ikindi cyabanjije twari turi Ngoma ubwo rero gutegura ibyo bintu byose ego n'intarama na cyeru aho hantu hose imana ntago yigeze duterana yabanye natwe turayishimiye kandi tunayishimiye nanone yuko yabanye natwe muri iki giterane ntago ari uko twabitekerezaga yadukoreye surprise n'ukuri nawe wicaye uri surprise haleluya imana ishimwe mbese muri surprise z'imana kuri twebwe turi kubareba tukabona muri surprise tubishimiye imana hanyuma dushimiye n'ubuyobozi bwiza we bwiza imana yaduhaye mwamfasha mukaniza ku mashyi tugakomera abakozi b'imana nabo bari mu bantu batuma dushima imana kuko iyo tutagira amaboko ntabwo ibi byose twari kubigeraho iyo tutabagira ngo batubwire hari aho twageraga tukavuga ati birakabije ubuse turababwira ko hari abantu badutumiye twagera ku mushumba akatubwira ati muratinyuka mukanga soruti imana ibababarire tugahita twiruka tugasubira inyuma tugakomeza gahunda twari turimo mushumba imana itibagirwa izaguha umugisha imana imuha umugisha nawe bafatanyije bose ndetse n'abakorari yahangaha twagiye tubona ibitangaza nabo turabashimiye Philadelphia imana ibaha umugisha dushimiye na rero reka nawe kwiharira ijambo reka mpereze na visi wanjye murakoze imana ibaha umugisha ntago turimo turica gahunda umuyobozi wa gahunda yabitwemereye yaje kutwongorera iminota yaduhaye turabyibuka icyo asorejeho ndagira ngo mvugeho akantu gato dufite abashumba abantu bari flexible murabumva badakomeza ibintu ni abantu beza pe ubushize twageze Ingoma umushumba w'ururembo abasuhuze ku batamuzi umushumba w'ururembo ariko se baramuntu utamuzi agire gutya mushumba w'ururembo rwacu muzi ukuntu yatubwiye ngo ngenda sinye abantu bose babibona aho bazajya babahamagara mujye mugenda nicyo gihe cyanyu cyo gukorera imana imana imuha umugisha akandi kantu nshaka kuvuga kugira ngo mwumve uburyo batagorana twagiye ko murabizi ko bijya bigorana hari igihe badutumiye ahantu cy'imihurura mu rugando badutumira mu gihe gitoya cyegeranye noneho mu buryo bwa protokole umushumba ngiye kubitekamo umureti wihangana umushumba aravuga ngo ubundi muri protokole ntago byari gukunda ariko nabitekereje ndavuga ngo ubu mpuye na Yesu akambaza ngo yaburi njyewe ntago wamburije abana ntumye kujya kuvuga ibintu bituma imitima y'abandikira none nutinyuka ahita abwira ati rero nanze kwiteranya na Yesu kuko byanje mu mutima nimugende ati ndanaje mbaherekeze imana imuha umugisha hanyuma rero mu gusoza turashimira abantu babanye natwe mu by'ukuri muri ibyo byose twashimye imana no muri iyo myaka 24 tumaze dukora umurimo w'imana imana yadukoreye ibintu bikomeye muri uyu mwaka twabashije gukora indirimbo zacu z'amashusho tumaze gukora indirimbo 8 ziri kuri chano yacu natwe dufite chano yitwa umuseke kwaya ADPR Nyamata kandi hari n'izindi ziri mu bubiko zizakomeza kuza muzagereho muzikurikirane zizabanezeza rero ibyo bintu Imana yadukoreye twayishimiye ariko turashimira namwe mwese mwadufashije turashimira inshuti zacu reka nsabe perezida wa inshuti zacu tubita inshuti zacu ahaguruke agire gutya ntabwo ndi buhamagare mwese kuko turi benshi ariko hantari nahaguruke agire gutya
Perezida yego Imana imuha umugisha na Vice Perezida nigeze kumubona arahari Vice Perezida ashobora kuba yasohotse yego Imana iguha umugisha n'abandi mwese mwese murabizi ko dukundana Imana ibaho umugisha turashimira kandi amakorali yabanye natwe muzi ko hari abantu birubavu baje hano mu gitondo turashimira korali Alliance y'irubavu mukanya barasohotse kubera ko amasaha yagiye ariko Imana ibaho umugisha abantu bo mu mpuhwe hari umuntu wo mu mpuhwe ukiri hano nawe yagiye nguri ya Imana imuha umugisha turashimira abantu bo muri Holy Nation kwaya muhaguruke mugire mutya muhaguruka ba Holy Nation mugatenga Imana ibaho umugisha n'inshuti zacu zikomeye cyane tutaza kurondogora ntago ibyanyu tubivuga hanyuma turashimira korali la trompete guturuka imuhanga n'inshuti zacu abantu bari muri la trompete bari hehe Imana ibaho umugisha turashimira abantu bakuru bakomeye badukunda bo muri korali yitwa Hosiana muri hano nimuhaguruke hano muri hori bo muri korali Hosiana mwese mwese mwanze muhagarare muhagarare harabakicaye abantu muri Hosiana muhaguruke haleluya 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 Imana ibaho umugisha aba bantu n'inshuti zacu kandi turabakunda cyane turabakunda pe murabizi Imana ibaho umugisha turashimira abantu badufashije kugira ngo tubatumire mwaje hano abantu bakomeye itangazamakuru mwarakoze turashimira Isezerano TV turashimira Agape TV turashimira Flash TV turashimira Umucyo Radio turashimira RBA Television ndetse na Radio turashimira Isibo turashimira Iyo Bakamana turashimira Life Radio turashimira TV 10 turashimira n'irindi itangazamakuru ryose na zaburi nshya mwese mwese Imana ibaho umugisha turashimira kandi amakorali yacu dukorana umurimo w'Imana hano korali Philadelphia ni bakuru bacu cyo gihe turi mu ishuri ry'icyumweru twatangiye mu ishuri ry'icyumweru muri 1998 hari ababaye abadirija bacu batwigisha amajwi batwigisha gucuranga ibintu byose batwigisha gusenga Imana ibaho umugisha. Korali Philadelphia Imana ibaho umugisha. Turashimira korali Narada, turashimira amakorali ari hano hino duturanye, Jyana Umucyo, Wikayenzi, mwese mwese turabashimira, ijwi rya Yesu nababonye, turabashimira. Ntabwo twabarondora, bari bahoze bambwira ngo mbahamagare muze hano mbona nti muriwe hakwirwe. Ariko mwumve ko mu mutima wuzuye, tubashimira. Turashimira rero by'umwihariko korali Siloam. Bari bageze ngo ndabibagiwe ariko nari nashatse kubasorezaho. Turashaka kubashimira ko twabibasabye mukabyemera. Twaje dufite ubwoba ko mutari bubyemera. Kubera ko muri korali nyine tuzi ko ikomeye. Ariko ntago mukomeye hakomeye Kristo urimo nimwewe. Nubwo mukomeye namwe murakomeye kubera ko yabatumye twaje tuzi ko mutari bubyemere nahuye na perezida wanyu musanga hanakorera ndabimubwira arambwiye ati ntago bishoboka dufite amavugamutumwa menshi ni wowe gusa bigumane ushobora kubyemera hanyuma y'ibyumweru bibiri ati harya amatariki nangahe ndamubwira ati turabyemeye tuzaza numva ndanezerewe tubivugiye muri korali bo bakubita agasirimba barabaze gukubita agasirimba Imana ibaho umugisha mwakoze kuza kandi turabakunda pe turabakunda cyane turashimira abayobozi b'itorero babemereye turashimira murakoze cyane mushiki wanjye turashimira abashumba ko mwabyemeye iki giterane kikaba twakise nzahigura kubera ko dufite ibintu byinshi cyane muri twebwe ntabwo twabirondora twarabyaye urumva twari utwana twambaraza paparankunda na twa Marine n'udukake none ubundi umugabo mfite umugore n'umwana harimo abandi bantu hano Imana yatugira ibintu byiza byinshi cyane ntabwo twabasha kubirondora twuzuye murashaka ko nakira umugore umugore wanjye soze iteranire haguruka umugore wa Imana imuha umugisha Imana yadukoreye ibintu byiza cyane byiza byinshi rero tugiye kubikubira mu ndirimbo
turirimba ivuga ngo tuzahigura umuhigo w'Imana ni nako iki giterane twakise hanyuma ariko kandi twateguye nishimwe twateguye nishimwe ariko ndumva ndi busabe hari undi muntu dushaka gushimira ariko turi busabe umushumba ari budufashe kumushimira mushumba inshuti yacu kandi waje muri iki giterane kubera twebwe tumitumiye umwigisha muraza kudufasha mu mudushimirire ubwo turabatumye mwihangane ngo tubatume nubwo muri bakuru bacu mukaba n'ababyeyi hanyuma turashaka rero kuvuga ko muri ibyo byose twahurije hamwe aba bantu murimo murabona mu ntoki zabo hari uturetere bagiye bandika benshi baraza kudushyira ahantu hariya barashaka koherereza uturetere Imana bayishimira ariko kandi hari n'ibyo twahurije hamwe murabona uru rusengero rwacu turimo turakora isuku hanyuma twashatse gushima Imana tugira contribution cyangwa se uruhare mu gukomeza gukora isuku muri iyi nzu ya papa sibyo muradushyigikiye Imana ibahe umugisha ndumva hari icyo nsigaje president byose ndabimaze reka turirimba indirimbo tuvuga ngo tuzahigura umuhigo hanyuma duhe n'abandi bakomeze baririmba murakoze Imana ibahe umugisha turagira ngo dusabe umuntu uhagarariye bisenga ntago ari hafi ari mu bantu bahagarariye amasuku akorwa hano cyangwa undi muri diakoni aze tumushyikirize uru ruhare rwacu mwarimu ndabanza ariwe hafi Imana ibahe umugisha
sangira ijambo ry'Imana ariko twakomeje kubyumva mu ndirimbo abaririmbyi twabakunze cyane kuko ubutumwa bwiza batubwiraga bwaye buri mu ndirimbo nuko haba harimo wenda urusaku rw'ibyuma abantu ntibabyumve cyane ariko ubundi kuririmba no gufata amagambo wari buvuge katambutsa mu bundi buryo iyo mpamvu abavuga butumwa mu ndirimbo bakwiye kumenya ko kuririmba bingana no kuvuga ubutumwa kuko umushumba wajerekeje korali ya umukenge Siloam yatwigishije ni nako abaririmbyi baririmbye metodologi twakoresheje
niyo itandukana ariko abaririmbyi baba bari kuvuga bibiliya amen kambaho urugero rworoshye shobora gusoma muri bibiliya gasoma muri matayo tumabwiza bwa Yesu Kristo kubazwa na matayo 11:28 aranditse ngo yemwe abarushye nabaremerewe nimuze musange ndabaruhura ko handitse yemere ko abagaragu banje munyigireho ko ndo mugwa neza kandi noroheje mu mutima namwe muzabona uruhukiro mu mitima yanyu nge nkaza kwigisha iyo jambo korari umuseke korari sorowamu korari twabonye hano zose federation n'izindi bakabaha ya topic ngo bayikuremo indirimbo bo bashokora kwasha muri birungo birungo nyine ndavuga muzika bagashyiramo uburyo bwiza usanga abantu bafata ya magambo kuruta ayo umuvuga butumwa yakoresheje niyo mpamvu rero ajya abantu benshi iyo bagiye ku ijambo ry'Imana abantu basohoka bakigendera akavuga ati turagaruka indirimbo zije ako ni hahane ntaho gucikira ijambo wagumamo umugisha ari kuvuga wahaguma baririmba ijambo ry'Imana riri mu ndirimbo amen reka ndirimbe rero 11 nyine muri Matayo 28 yemwe yemwe abarushye naba nabaremerewe nimuze musange ndabaruhura kuko ndumugwa neza kandi noroheje mu mutima kuko ndumugwa neza kandi noroheje mu mutima umva ko biryoshye cyane kuruta gusoma namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu kuko ndumugwa neza kandi noroheje mu mutima kuko ndumugwa neza kandi noroheje mu mutima amen niyo mpamvu umuntu uri kuririmba abakwiye kumenya ngo ni kuvuga bibiliya yajya no guhimba indirimbo agahimba indirimbo zifite aho zanditse iyo uvuze ibindi bintu bitari muri bibiliya birashira abantu bigisha abavuga butumwa bigisha ibijyanye n'ibiryo n'amazu n'imodoka birarangira kubera ko imodoka zirahindagurika imodoka zigira marike zigahinduka ibintu byose birashira ariko ijambo ry'Imana ni rizima haleluya iyo wigisha ubuzima akari ibyo uririmba ari ibyo wigisha birashira biva kuri sixe bikarangira akazi bishya ariko ijambo ry'Imana ni rizima amen Imana ibahe umugisha rero ko mwumvise ijambo ry'Imana mu ndirimbo z'abaririmbyi bahimbye ikindi barafatikanya umuvugabutumwa ashobora kuvuga ubutumwa ari wenyine ariko korari baza ari ijana rya jambo ry'Imana we ryakuvunye bo bakarisengera bagafatikanya n'abandi ijana bakatanga ubwa butumwa ari ijana wowe wavuze ubutumwa rw'umwe ikindi abaririmbye indirimbo bayisubiramo ariko wowe uvuze uti mfite ijambo rimfasha ucumwe rukarisubiramo ukagira byinshure enye bavuga ati ntazagaruke ntarinda agiragira rimwe ryonyine ntazigere agaruka siko byagenda ariko korari sorowamu buriya hari indirimbo yayo tubazi nimutayiririmba muzamutaje hari indirimbo sorowamu igira indirimbo umuseke ufite hari indirimbo Philadelphia ifite usanga abavuga butumwa mu ndirimbo bagira indirimbo sinzi ukuntu babyita ya indi bese y'ikirango ntituyihaga ntituyirambirwa tuyisubiramo ariko njye nimvuga ngo nahahonyine ngira ni uguhitamo nkura mu bantu uzongera gutumira umva tutaragowe bisanga mpindagura ijambo ry'Imana buri munsi mpore mu gikoni nteka ariko mwebwe indirimbo imwe mwahimbye mu myaka ya 80 ishobora kumara 30 cyangwa 40 igikora ariko byose ni byiza amen ku bantu batanzi nitwa Emmanuel Wambaje niyo mazini wacu wanyise naje nagi natumiwe mu giterane mwabonye n'abakristo b'irubavu
kuri korali Sorowamu, korali Umuseke yaradusuye. Yadusuye I Rubavu. Ibyo byarabagoye kuza. Narabizi ko n'uyu mwaka mufite gahunda yo kuza aho bita Kigamba ntimwaza. Ariko hari kazi kabaye kenshi. Ubutumire bwabaye bwinshi. Twagize umushyira wo gukora Umuseke yaradusura. Noneho rero twari muziko mu rurembo rwa Rubavu cyangwa se muri Gisenyi ibintu byitwa impano muziko bibarizwe wacu. Ndumva mubizi nta isoko ry'abaririmbyi umushaka muririmbyi ajya kumushakira muri Rubavu. Murage mpaka se mbaza nibabwira abantu baza kugura baza kubagura iwacu ko nyamwe nabaza mu isoko kubagurayo nyamwe nabaza nyamwe nabaza kubagura nabereka bagiye bagurwa naho bari birazwi ko n'ukuri ntabwo ndi gukabya. Tugira impano ebyiri, tugira impano yo kuririmba n'impano yo gukina umupira. Buri abakinnyi bose b'umupira wo mu Rwanda baturuka I Rubavu. Ubwo rero kurari Umuseke ije twabanje kubaratira ibyo bigwi tubabwira ibyo nibyo nyine ko dufite korari korari za Betelehemu korari Mbugwe korari ya Irubona korari za Artifact tugira amakorari azwi yazengurutse u Rwanda. Hanyuma rero ntituzi ukuntu byatugendekeye Umuseke umaze kubimenya rero umaze kumenya ko ari uko twabivuze bagira umwuka barati umwuka wera ntabwo ari twebwe ahubwo aba ari wowe. Bararirimbye tuvamo turataha turumirwa turwitubayeho. Amen. Imana ibahe umugisha rero. Abanyarubavu barambwiye bati ubwibone bwacu burashize birarangiye. Korari Umuseke Imana ibahe umugisha. Ikintu rero nabonye umushyitsi umubikira inkoni umubikira ijisho korari Umuseke ntabwo mwari mwaririmba. Mpamvu mutararirimba ni ukurebye ukuntu muririmbira Imana. Mutagira ibyuma nubwo mubona ntibagira icyuma ibi ni ibyanyu mwizaniye ubu mubiteruye mukabitwara mbese n'Imana ibacurangira n'ibere zitarira n'Imana ibakorera gusa nta cyuma bagira nta cyuma. Niyo mpamvu rero ntabwo bari baririmba rero bizagenda gute nibagira instrument nibagira ibikoresho bigezweho ko muririmbira ku miduri bizagenda gute nimubona nimubona ibyumva ni ikibazo nibajije ntabwo mbabeshera hari icyo mwantwara umva ejo nari mpari ndeba ibyuma mufite n'indirimbo mufite ndavuga nti Mana umunsi uzabaha ibyuma bakarepetera ku byuma bizima bizagenda gute ntabwo mwarimo aririmba rero. Amen. Ariko Imana ibahe umugisha ukuntu Imana ibana namwe mu byumba bimeze kwa kundi nabonye nijoro mukikura hariya hantu I Rubavu ziko mwasanze icyo bita ibyuma mwabonye iminara twebwe Rubavu tushobora kwesitara stade twenyine tutatiriye. N'ubu dufite igiterane kizaba ku itariki icumi z'ukwezi kwa cumi n'abiri na cumi n'ebyiri cumi n'imwe na cumi n'icumi z'ukwa cumi n'abiri stade ya Rubavu korari zacu zashyiramo ibyuma nta muntu n'umwe duhamagaye urumva ko twibitseho ibyuma ariko aho kugira ngo ngire ibyuma ntagire umwuka wera nagira umwuka wera ibyuma bikaza nyuma iyo mfite umwuka wera ibyuma biranshaka ibyuma biranshaka. Imana ikomeze kuzuza umwuka wera mu izina rya Yesu. Mwateguye neza mwabibonye niyo mpamvu mwabonye abanyagisenyi baje ntabwo naje njyenyine mwabonye ko tumaze kuba abantu bagera kuri batanu sinzi n'abandi baje kuza nyuma hari umuntu w'igisenyi waje uretse w'I Rubavu ntawe ni barya bane mwabonye nanjye wa gatanu ariko duhagarariye babandi bose mwarakoze kudusura Imana ibahe umugisha kandi muzagaruka uyu mwaka utaha muri gahunda muri ajenda muzongere mugaruke murebe ukuntu muzagaruka. Umwaka turacyafite amezi menshi muzakore muri ajenda muzagaruke Rubavu tuzaba twateguye stade muzaza no tujye gukorera igiterane umwaka utaha n'ejo muri sikera mubishyire muri ajenda tuzabivugana n'abashumba muzongere mugaruke nanjye mpari twabanye umwanya mukeya njya mu giterane mu gatenga ariko utaha muzagaruke siro wa mwebwe muri mu mwenda ntabwo umwaka ntimwaje rero muramutse mutaje uyu nguyu yaba ari ingeso ko ntabwo yaba ari nk'ingeso ntabwo na mwe mwatubwiye ko muzaza tubizi ko muzaza ntabwo mubizi ko muzaza none mwaratinze ariko mubishyira muri gahunda muzaza sibyo mugende mu byandike ntimubigire urwenya turi imbere y'Imana mureba ahantu mubishyira muzaze Rubavu kuko turi mu mwenda uyu mwaka numva ndamutse mfite Sorowamu kamfite korari Umuseke ubwo nkaba nzibitseho mwaka utaha naba nzi ko mfite ibiterane bikomeye kandi bizagenda neza. Amen. Korari Nkuru rero mwihangane ntabwo mbazi
ntago mbazi nurse ntago mbazi ari kutwamenyana sibyo se ha Philadelphia nakazina keza cyane mihangane navuze umuseke niyo tuziranye nyine ariko namubwo turamenyanye nibarajyanye amazina abiri hano njanye Philadelphia nayo nayimenye kandi mwese mumeze neza ntago turi mu competition ntago turi mu marushanwa ngo tuvuge ngo iririmba neza iririmba nabi no ikintu abavuga butumwa bose bavuga mu ndirimbo ni ijambo ry'Imana nta muntu rufite ibyo avuga bye nta muntu kwino kwibona kubandi nta wabambwe muri mwebwe gazuke muririmba mwese umugabo umwe wazose akabambwa amen yarabambwe arazuka niwe muririmba yabakora ari rubyiruko akora ari abana ntashari kandi iyo umuntu ashaka kurama mu bintu by'umwuka yirinda sixe sixe iravuna umva urapfa karangira nabi ntabwo turi abambere bari kuririmba kandi Imana ifite abandi bitaba ifite izindi korali zaririmba zitari solo wabo bamenye ko Yesu umunsi Yesu yavukaga yazanye umuvuga butumwa akazana na korali umunsi Yesu yavukaga solo wabo ntiyari hari n'umuseke na Philadelphia na Hoziana na Betelehemu ijuru ryizaniye korali ntabwo umaze kwaje korali guhaza umutwe w'ingabo zo mu ijuru ziririmba ubwo soma atari korali ntabwo babatumiyemo Imana ifite abaringi baririmba tudahari izana na Marika Gaburiyeli aravuga ngo hari inkuru nziza nawe avuga ubutumwa tudahari ibyo dukora byose rero ni umurimo w'abandi w'abamarayika amen tugomba kubikora duciye bugufi tuzi ko uyu murimo ari uw'abamarayika cyane ko tubikora tutaneshejwe hajya tubikora dufite intege nkeya Imana ikaduhisha ariko abamarayika baririmba nta cyaha bafite Imana turinde ubwibone bwo mu mwuka urugeye sikirituweri mu mwuka hari igihe agira sikise bakamwandika bakamuvuga atakwirinda icyo cyubahiro kikamwica agapfa mu byica abantu b'Imana benshi ni amashyi babaha ni ukuntu bavuga ariko burya nitumara gukora ibyo Imana ishaka cyangwa baduhamagaye tube tubwira ngo Mana icyo cyubahiro ni kibi cyane kibi cy'Imana amen ijambo rero tujye kuganira insanganyamatsiko ya kino giterane ni ugushima giterane bagiteguriye gushima niyo gahunda akorariza hano hamwe n'ubuyobozi bateguye gushima mu gushima rero batumiramo abashyitsi mwabonye ari abashyitsi musengera mu yandi matorero abashyitsi basengera muri ADEPR mumenye mwese ko impamvu ya kino giterane ari ugushima Imana dushimye umushumba rero w'ururembo ndetse n'umushumba w'iparuwasi nabo bafatanyije gukora umurimo w'Imana batugiriye icyizere bakaduhamagara mu kumva amashimwe ya hano ku munsi w'ejo rero twasomye ijambo n'ubundi rituyobora muri kino giterane byanditse muri Zaburi 22:26 niryo jambo rikuru abantu bose bahawe riravuga ngo ni Zaburi 22:26 Zaburi 22:26 haranditse ngo kuri wowe niho gushima kwanjye guturuka gushimira mu iteraniro ryinshi cyase gushimira mu iteraniro ryinshi nzaguhigura umuhigo wanjye mu maso y'abakubaha kuri wowe niho gushima kwanjye guturuka nzagushimira mu iteraniro rinini gushimire mu maso y'abakubaha muri make no gushima kuko twaganire ku munsi w'ejo twabonye ko gushima ni foromire cyangwa ni uburyo bwo gusaba mu kinyabupfura bishaka gusaba umuntu mu kinyabupfura uramushimira umuntu ubundi umushimiye uba umusabye noneho iyo udashimiye umuntu uba umugaye nabwo iyo udashimiye umuntu uri kumugaya niyo mpamvu rero niba mwateguye iterane cyo gushima Imana bisobanura yuko hari ubundi buryo burimo politesse ubundi buryo formule ya politesse yo gushima Imana uburyo bwo kubaha Imana kwibira ngo ndagushimye Imana ndikwibira nko kwibira ngo uzanyongere iyo ushimye Imana uburi kuyisaba mu buryo buziguye niyo mpamvu rero twabonye ku munsi w'ejo ko imbaraga z'umuntu w'Imana ntabwo ziri mu by'Imana izakora ahubwo ziri mu byo yakoze twarabibonye ku munsi w'ejo iyo ushakiye Imana mu byo izakora igihe utayibona kuko uhita wumva amakuru ateye ubwoba kubona imbere ntihameze neza ugasanga ku isoko ikirubye ku bye gatatu
ukabona amatangazo mabi gusa warangiza ugahita ubona hari urupfu ariko ushaka kubona imana neza uyirebera mu rugendo mwabanyemo nayo nibwo uyibona kambibutse ibyo muzi abisaheli bajya kuva kwa farao imana yakoze ibitangaza bigera ku 10 bibumbiye mu bitangaza 10 byari kugira ngo babone imana igihe kigeze barahaguruka baragenda bageze mu nyanja itukura imana iyo nyanja yivanamo umuhanda barawambuka babona banyuze mu mazi n'ubwa mbere kuva isi yaremwa habonetse abantu bagenda mu mazi n'amaguru ubwo bwa mbere nta handi tubizi byarabaye bimaze kuba bageze mu butayu imana isanga ko ipfe kujya bagaburira ni nacyo kibazo abantu bibazaga bazarya iki uko imana ari iteruye igihugu kijyanye ahandi harimo ababyeyi batwite harimo abonsa abana bato abasaza abakecuru abarwayi n'abazima cyari igihugu bateruye mureyo nk'abanyarwanda bangana gutya ubashoreye ngo mujyane bisaba yuko utwara imiti yo kuzabavuza ugenda n'ibitaro ugenda n'amashuri bazigamo ugenda n'ibiryo bya mu gitondo ugenda n'igikoma cya igikoma kandi munarya bimwe imana muyemere kandi muyikundi murebe imana yagaburiye abantu ibiryo bimwe uruwese akabona mu icyo yari akeneye ni ukuvuga ngo manu yazagiza ivuye mu ijuru umwana yayirya akabariyemo biswi n'umugati na bumbu umuntu wese yaryaga manu ikamuhindukiramo icyo yari akeneye imana nuko iteye irabajyana noneho mose arayibwira atari ko mana nubwo umpaye abantu mbajyane ndashaka ko tujyana nkunda ukuntu mose yasinze ntabwo yabwiye imana ngo ngenja nibaza yaba ari njye w'imana yabwiye ngo njyane abantu nari kwibwira ndi kugira ngo mbahagurutse nyereka toni y'umuceri nyereka amakara nyereka amazi nyereke farumasi byabindi byose mujya muvuga yamara kubima ngakomera umutima ariko mose yabwiye imana ati ibyo ngibyo byihorere si ngombwa kubizanira imigati amafuru y'imigati amabiswi n'amata byihorere ariko uze tujyane yarazi icyo avuze niyo mpamvu muri ibya 90 yavuze ngo mwami kubaho ntagufite mwami kubaho ntagufite bintera ubwo kubana maganya ndetse byabasha ngeza no mu rupfu mwami kubaho ndagufite bintera iki ubwoba ikindi amaganya bikarangira mpfuye ndashaka kubwira abarokore muri aha mwese ko tuba dufite kuba dufite imana nk'umutabazi wacu amen ntacyo tuzaba dufite byose monishe bavuze ngo kugira Yesu ukimupata umepata byote haleluya nibwo rero Mose yabwiye Imana ati ndashaka ko tujyana Mose azi ubwenge noneho nkibaza hari abantu bajya babwira Imana ngo mana mpinzu umpe n'akazi umpe n'umugabo ushaka kugume mu ijuru pfa kunyihera uruku burya ikoze ibyaha ukicira inzira ubwiye Imana ngo ntuyikeneye uzirwanaho ariko Mose yarayibwiye ngo nutajyana nanjye ntudukure ino yarimo avuga ngo ninjyana nawe ibibazo byose bizambaho nzabikwikoreza ndashaka kubabwira ko niba ari ikintu cyaguha garanti y'ubuzima bwawe ni ukumva imana muri kumwe uzirinde kwiteranya n'imana kuko urayikeneye njyewe sinshobora kwiteranya n'imana nta kintu wanshyira imbere nta kintu wanzanira ntacyo wambeshya ngo ntandukanye nayo kuko niyo nkeneye nzi ko ibintu byose abantu barahinduka igihe kirahinduka ariko uyu mugabo twizeye haleluya ntabwo ajya ahinduka imana ishimwe arayibwira ati wowe udahinduka uze tujyane nta mudahinduka tugumbane aragufata barajyana bageze mu nzira ibibazo byavuga akayihamagara kuko bari bazanye ati uwiteka mana mbigenze gute ko mbona inyuma ari ingabo za farao imbere ari amazi iburyo ni mu musore imisozi yaramubwira ngo ishejekere wahisemo neza kuko wanzanye
mbabwire ko gukizwa ari amahitamo meza niba hari umuntu hano waje hano adakijijwe turaza aho gusengera ukizwe kuko gukizwa niba amahitamo meza ruta yandi amen tukiba kwa padiri kubahabaye ese nahabaye ariko njega nize ku kigo cy'abapadiri hanyuma hajyaga haza padiri rimwe na rimwe gutanga amasakramento ku bantu nyine bakurikira inyigisho zo kwa padiri bakarima indirimbo nyinshi ariko hari indirimbo gitero kimwe cy'indirimbo nakunze nuko nyine mutayiririmbo wirimbye bavuga ngo wasubiye kwa padiri ariko hari amagambo yo kwa padiri mazima nabo bagira ni buhoraho aramahoro yawe ni buhoraho ari byishimo bya komeza inzira watangiye wicika intege wahisemo neza nyagasani tumwe iyo ndirimbo si nziza uretse ko muzira uriya musore wiyambariye ikanzu ngo nyirewe uriya muyobozi wiyambariye ikanzu aka amagambo ari mu ndirimbo numva ariyo niba uhoraho hari iki ari amahoro yawe niba uhoraho hari iki ari ibyishimo byawe komeza inzira watangiye wicika intege wahisemo neza nyagasani muri kumwe amen ndashaka kubabwira ko rero niba ari ishimwe rikomeye ukwiye kugira ni ukuba imana wumva muri kumwe niryo shimwe ruta amashimwe yose hari undi muntu nkunda muri bibiliya witwa mariya nyina wa yesu nyina mariya nyina wa yesu biri mu bice bibiri muri yohana bari bafite ubukwe ikana y'i galilaya ubwo bukwe mariya abantu batekereza ko yari muri protokoli cyangwa muri serivisi arangije bamutumiye abwira yesu umuhungu we ati hari ubukwe bwo mu muryango kandi ashaka ko tujyana bibiliya ivuga ngo nicyo gitangaza cya mbere yesu yakoze bivuze yuko nta handi mariya yari yarigeze abona igitangaza yesu yakoze igitangaza ye mariya yari azi ni uko yamusamye uburyo yamusamye yari akuzi nk'umuntu mukuru yesu afite abandi bavandimwe bavukanaga nawe ariko mariya yari azi ukuntu yasamye yesu aravuga ati mbese igitangaza mu rugo sijya mu bukwe ndakijyanye yesu ni igitangaza amen buriya ubuzima bwacu ni ubukwe ubuzima bwawe burya ni ubukwe ubukwe ni igiki niho kuri utumira abantu bakaza mu bukwe abantu birinda ko bakorwa n'isoni bagaseka ariko n'ubuzima bwawe nabwo ni ubundi bukwe nutagira yesu uzamwara ubuzima bwawe nabwo ni ubundi bukwe ukwabwo mariya ariteganyiriza abwira yesu ati uza tujyane mu bukwe ntiyamubwiye ngo amutwerere oya nta n'ikintu yesu yari afite ngo avuge ngo hari konte hari akantu yiharitse nta murima ntaki tujyane yesu araraza bageze mu bukwe rero nuke ko yesu yari umupasiteri yari umushumba yaravuze ngo ninjye mwungeri mwiza azana n'abandi benshi muri ubwo bukwe abashumba rero hari ukuntu bicara imbere uzi ko abashumba bicara imbere ubona ko hari abicaye imbere harya se yabicara se kera ko yesu nawe yicaye imbere n'intumwa ze iyo wicaye imbere rero y'ibyo kurya bije biguheraho niyo bishize bishira ahandi ariko ab'imbere baba babonyeho ibyabo ngira ngo sindi kubeshya hari yesu rero yari yicaye imbere n'intumwa ze bazana vino baranywa irarangira kandi yesu yanyweyeho karatatwerereye nta ntwererano ndashaka kubabwira ko yesu mwizeye atwerera nyuma yesu atwerera nyuma abantu mwese mwamutumiye azabatwerera nyuma ubundi abakene bose niko babigenza abakene batwerera mbere ngo bayikure batazayamara ariko abakene batwerera mbere abakire mukenera kubwira ngo uzanyibutse sha uzanyibutse kubera ko nta kibazo cy'amafaranga afite mfite ikibazo cy'umwanya yesu nawe atwerera nyuma nk'abakire bose rero umugabo witwa yesu anyweye vino irashize n'ibiryo kandi yesu mariya ari mu gikari agenda abwira yesu ati rero nubwo ubukwe twabujemo burimo n'ibibazo byarangiye kandi wowe wanyweye ibyawe kuko wafashe inkoko yawe wariye n'ifi wanyweye na fanta ariko abasigaye inyuma batahiyeho ariko umva ikintu cyiza mariya yakoze yari yanamuzanye kamubwiye
niba mutinya guseba no kwandagara mujye mu mwitwaza haleluya niba udashaka kwandagara no gukorwa n'isoni ujya wumva ko ari hafi ujya wumva ko hari gusa mu bibazo kwiye kumenya ko Yesu muri kumwe ntuba mu kintu Yesu atarimo uzirinde kujya mu kintu Imana itabamo Mariya yari yazanye Yesu mu birori aramubwira tumva rero nzi ko nta kintu ufite mu rugo ariko ubukwe ikintu gikomeye wankoreye nuko waje mu bukwe Yesu ati se mubyeyi ibintu tubigendanyamo dute ko njyewe naje mu birori ibi bindi umbwira ni ibiki aravuga tumva nakuzanye mbizi nzi ko nta kintu ufite mu rugo kuri momo ntakiriho no muri sako ntacyo ariko hari ikintu nkuziho aravuga ati vuga gusa haleluya yaravuze ngo ijambo ryo warizanye yaravuze ngo nzi ko mbere na mbere hariho imana hariho jambo yaranze n'andi mazina yavuze ati nzi ko witwa jambo kandi nzi ko witwa imana gira ikintu uvuga gusa mu birori gira ijambo uvuga haleluya ngo mariya agenda ategura abadiyakoni arababwira tumva rero ubu bukwe nubwo bufite ibibazo ntabwo bufite ibibazo gusa burimo n'ibisubizo ubuzima bufite Yesu ntibugira ibibazo gusa bugira n'ibisubizo haleluya isi yuzuye ibiteye ubwoba n'ibiduca intege umwijima utuma tutareba imbere iyo tujya nubwo bimeze bityo nzi neza kimana yamvuzeho kuko ari nta jambo imana ivuga maze ngo ntabwo ubuzima bw'umurokore bugira ibibazo gusa bufite ku rundi ruhande ibisubizo ubuzima burimo Yesu ntabwo buburi ibibazo ariko hafi y'ibibazo amen niyo mpamvu rero guhitamo Yesu ni amahitamo meza ntabwo uzabura ibibazo ntabwo uzabura ingorane ariko hafi y'ibyo bimeze gutyo hari igihe ki igisubizo Mariya abwira abadiyakoni ngo icyo ababwira cyose mu gikore yari azi ko Yesu ari ijambo maze ategura abadiyakoni Yesu arababwira tumva rero burya Mariya yambwiye numvise mushakira ibibindi bashaka ibindi byuzuye amazi ngo baravoma biruzura bamaze kuzura Yesu arategeka ati mushyire umusangwa mukuru agire ikintu avuga bashyira umusangwa mukuru aravuga ngo abandi bose babanza bigeze gute babanza ibi ryoshye ibibisha bikaza nyuma ngo ariko uyu mugabo mwizeye abanze bimeze gute ibibishe ibiryoshye bikaza niyo mpamvu no mu isi tubanze ibibishe ariko imbere aho tujya haleluya kwa Yesu muri ubu buzima tubanze ibibishe niyo mpamvu n'abantu bagukizwa byabananije hari igihe babona abarokore bameze nk'aho batuzuye mu mutwe kuko tubanze ibibishe ariko mu gihe kiri imbere umwami naza gutwara itorero bazavuga ati uyu mugabo abanze ibibishe ari agasoza ibiryoshye amen uwo ni Yesu narimo mvuga ko kumwitwaza ari ukwiteganyiriza amakuru yanjye mfite rero ndashaka kubategura kugira ngo mushime Imana ni uko ibibazo n'ibisubizo biraturanye ku bantu b'Imana umuturanyi ni umuntu uri kumwe n'undi nyine ngiye kubaha ibintu bitatu bituranye agasuzuguro n'icyubahiro burya biraturanye agasuzuguro n'icyubahiro biraturanye kandi mbabwire inkuru ibivuga Mordekayi baramwibuka bamusuzuguye bamushingiye igiti aba ku irembo byabaye mu ijoro rimwe umugoroba umwe yari yasuzuguritse bucya mu gitondo agenda mu muhanda ubwo ntibituranye biraturanye inzara n'ibiryo biraturanye tujye Samariya aho bari abana muziki Samariya bari abana bari mu rupangu imbere inyuma y'urukuta hari amatoni
bigeze gute biraturanye urupfu rw'ubuzima biraturanye iyo umuntu yambuye ubuzima ajya mu bundi buzima budapfa niyo mpamvu ndi kubinginga ngo mukunde Yesu kandi mumugumane gitaranye n'icyo gushima Imana ishimwe rya mbere rikomeye nuko Yesu tumufite hari ijambo rindi ngiye gusorezaho kubera ko dufite igiteraniye ku mwanya ku mugoroba by'umugabo nkunda muri Bibiliya witwa Pawulo ukuntu yashimye iryo shimwe rye tugiye gusoma muri Bibiliya turaza kurihuriraho bidufashe gusenga ngiye gusoma urwandiko rwa mbere yandikiye Timoteyo cyacyo cya mbere mu rwa 12 ndashaka ko dusoma iryo jambo twamara kurisoma tukaritekerezaho gato tugasenga kugira ngo tuze kwakira indirimbo zindi zisoza igice cya mbere tujye no kuruhuka tugaruke muri mu giterane kiza kwa mukanya tujye gusangira ishimwe rya Pawulo rero yandikiye itorero ariko yandikira urwandiko rwandikira Timoteyo cyacyo cya mbere mu rwa 12 umutwe w'amagambo uravuga ngo Pawulo ashimira Imana imbabazi yamugiriye se namwe mwahabonye ndi gusoma mu rwa mbere yandikiye Timoteyo cyacyo cya mbere mu rwa 12 umutwe w'amagambo uravuga ngo Pawulo ashimira Imana imbabazi yamugiriye mbasome ndashimira Kristo Yesu umwami wacu wambashishije yuko yatekereje ko ndiwo kwizerwa akangabira umurimo we nubwo nabanje kuba umutukanyi n'urenganye n'umugabo n'urenganye n'umunyarugomo ariko yarabimbabariye kuko nabikoze mu bujiji ntarizera ndashaka ko muza kumfasha gushimira Imana yatugira icyizere amen ndaguhimbariza mucunguzi imbabazi wangiriye ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wavu ndino mwisibi irananira kugushi mukoni kwiri nyuma nyumuza huru ndirurimi ngengusi ndaguhimbaza ndaguhimbariza mucunguzi imbabazi wangiriye ukanyoza ukanyoza ibyaha nakoze mu maraso wawe ndashaka ko dufatikanye na Pawulo gushima Imana imbabazi yatugiriye amen ha Pawulo ni nde ni muntu ki uyu mugabo witwa Pawulo ni umwisiraheli umwisiraheli ni umuntu uvuka kwa Yakobo wo kwa Benjamin no kwa Benjamin ni wo muryango w'iwabo mu bana ba Yakobo hari witwa Benjamin wavukanaga na Yosefu uyu mugabo avuka kwa Benjamin yagize amahirwe yo kuvuka mu muryango ukize abashakashatsi bahamya ko Pawulo yavukiye iwabo bari bafite uruganda rukora imyenda bari bafite tagisirwa yari bafite uruganda rukora imyenda ruboha amahema kubera izo mpamvu byatumye se wa Pawulo ajyana abana kwiga amashuri meza muzi ko abakire muri hano abana banyu biga mu mashuri meza Pawulo nawe ajyanye abana be na ko se wa Pawulo yajyanye abana be kwiga mu mashuri meza harimo n'umuhungu witwa Pawulo amashuri y'Abagiriki bari Abayuda
barabo mu muryango kwa Benjamin ariko yiga amashuri meza ariko yize yigamo amategeko ya Mose byo bitatora yiga bitabo bitanu bya Mose amategeko y'Abayuda yabagengaga yiga neza cyane abantu bakeka ko Yesu iyo aza kujya kwigana na Pawulo bari kwiga mu ishuri rimwe mwiyani magambo bajya kungana igihe Pawulo yavukiye n'igihe Yesu yavukiye ni mu gihe kimwe bari kujya mu mwaka umwe iri promosi imwe na Yesu ariko ntiyigeze amumenya uyu nguyu yabaye muri Turukiya iyo yavukiye iwabo ntabwo yavukeza uyu umunyegalilaya ntabwo avukiye Galilaya muri Palestine yavukiye mu bihugu bya Turukiya aho ngaho niho yavukiye yo mu Bugiriki hafi aho yiga Ikigiriki cyiza yiga amashuri meza arangije abona akazi mu rukiko mpanabyaha ruhana ibyaha by'Abayuda iyo abaga bakoze ibyaha hari ibyaha by'idini ukoze ibyaha urukiko rukamuhana nayo mategeko yize rero akiva ku ishuri akubitana n'ubutumwa bwiza akubitana n'uko Yesu yaje mu isi ntiyamumenye Yesu akora imirimo Yesu arapfa Yesu arazuka ajya mu ijuru Pawulo ntabyaza aje rero muhaye akazi ahurana n'uko itorero ryavutse asanga abarokore barimo bavuga n'abamategeko kandi ariyo yize aravuga bamuha akazi bati rero cyari umusore cyari mutoya tuguhaye gukubita abakirisitu no kubakuraho no kubafunga no kubatoteza umugabo nk'uko yabivuze mu Bagalatiya yaravuze ngo narushaga umwe narushaga bene wacu umwete abikora neza cyane akazi ko kwica abarokore uwo yishe bwa mbere ni Sitefano niwe wa mbere yishe nusoma amakuru mu byakusoma intumwa uzasanga abicanyi bajya kwica Sitefano Pawulo yari ahagaze aho ngaho baramubwira kugira ngo amaraso atadutarukiraho bafata imyenda bayiha Pawulo nk'umuyobozi w'igitero kuko bamuteye amabuye kandi amabuye yatumaga amaraso ataruka Pawulo yicara ku myenda yabo yumva uko ari kuvuga kandi uwo Sitefano nawe yari yarize amategeko nk'ayo Pawulo yize aranakizwa ariko Pawulo ntiyari akijijwe yari azi iby'amategeko ya Kiyuda gusa uwo ni umwe mu bapfuye mu gitero yoruganije ntiyarangirije aho atoteza ngo abitorero abagirira nabi ngo ateze igikuba ajya Damasiko n'abari mu nzira akabasangayo baramuhunze abasangayo ari muri urwo rugendo rero nibwo yumvise ijwi amen ndivuga ngo Sawuli undenganyiriza iki aravuga ngo urinde mwami nkakwizera njyewe ntabwo nkurenganya uwo urinde se wowe aramubwira ngo ndi Kristo uwo urenganya kuva uwo munsi ntiyongeye kwica ntiyongeye kugira nabi yahise akizwa neza amara iminsi atatumva atabona ahabyukiye aba yabonye ibyo atamenye amenya Yesu Yesu aramwiyereka aramusobanurira ni njye urenganya sinakurenganya uri umunyamategeko wize iby'Abayuda ariko mfite itorero ryanjye singurenganya ntabyo uzurijije nyine ku byo kumenya gakiza ariko ndakubwiye ndashaka gukoresha igikoresho cyanjye ugende uvugire ujye mu banyamahanga wamamaza ubutumwa bwiza Pawulo rero arangije ibyo kwica abantu no kugira nabi itorero arabireka amaze kubireka rero Imana imukoresha ibintu bikomeye muzi muri Bibiliya yanditse ibitabo 27 Bibiliya dufite Bibiliya yera irimo ibitabo 66 hafi kimwe cya kabiri niwe wabyanditse itorero mubona dufite ibintu byose dukoresha ni Pawulo wabyanditse ushaka kumenya iby'ubukwe n'ubikubwira inshingano z'abadiakoni baza Pawulo ibya gishumba baza Pawulo kuza kwa Yesu baza Pawulo igaburo ryera baza Pawulo ibintu yanditse rero arusha abantu bose arusha Matayo arusha Luka arusha kuko Luka we n'umunyamakuru wagendanaga na Pawulo agenda afata inkuru yanditse uyu mugabo amaze gutekereza urwo rugendo rw'ibyaha yabayemo yibutse ukuntu Imana yamuhamagaye yumva yashima Imana niho twamaze gusoma mvu ukuntu yashimye rero yaravuze ngo ndashimira umwami wacu Yesu
Amen. Kuko yambashishije akabona ko ndo kwizerwa. Nubwo nabanje kuba umutukanye n'umunyarugomo ariko yarabimbabariye kuko nabikoze mu bujiji ntarizera. Amen. Ndashaka ko tuza gushimana na Pawulo tunasoza inyigisho. Igice cya mbere tugisoze dushimana na Pawulo babaza Imana yamugiriye. Hari amagambo abiri nshaka ko mwumva. Ijambo rya mbere ni imbabazi, irya kabiri ni icyizere. Pawulo rero yari akeneye ko ababarirwa ariko akagirirwa n'icyizere. Ibintu bibiri ashimye Imana ku bw'icyizere Imana yamugiriye ikamugabira umurimo we. Noneho izi mbabazi n'icyizere ni ibintu bikomeye. Ngiye kubaha urugero abadamu muri aha mukanguke. Kangukire ndavuga hashyushye ariko abadamu muri aha mukanguke ngiye gutanga urugero mbabarire mu rwumve. Ibyo ngiye gutanga urugero ntibikababeho, bizabe ku bandi. Reka mvuge urugero rw'umuntu utaje hano gusenga. Umugore yari afite umugabo nk'uko nawe umufite. Hanyuma rero akaba afite na murumuna wiwe, murumuna w'umugore. Ubwo wapfandikiye umugabo we ni muramuwe. Mbese madamu yari ashatse mu rugo afite na murumuna wiwe yahazanye babana. Noneho wa mugabo akajya muca inyuma akaryamana na muramuwe. Nimo mubyumva, ntabwo uwo mugore yaje hano ariko yabayeho. Ariko uwo mugabo yajyaga ajya no gusenga ariko ari umunyerari nyine, ari umunyabyaha. Buke rero umugore aramufata, mufatana na murumuna we. Amaze kumufata rero amusaba imbabazi, ati madamu rwose mbabarira. Arapfukama asaba imbabazi, azana n'uwo murumuna wiwe, ati tubabarire bari abarokore nyine bari kuri urwo rwego bameze gutyo. Baguye bagwa mu burukora nk'abantu barukore baguye, hari abantu baguye mu nsengero, bagwa mu makorali, bagwa mu nshingano, bapfuye. Wa mudamu rero arebye ukuntu umugabo asabye imbabazi, arebye ukuntu yikubise imbere yiwe, arebye ukuntu uwo mukobwa nawe avuze ati mumbabarire, madamu arababarira umugabo we. Abadamu muri aha muri kubyumva, yaramubabariye. Hanyuma rero ikintu cyabaye rero arangije aravuga ati nubwo mbababariye ariko uyu mukobwa subira iwacu. Sinzi niba mwabyumvise. Muzi icyabaye? Yababuriye iki? Icyizere. Imbabazi ndazibaha ariko icyizere cyo wapi? Abadamu murumva yaragize neza cyangwa ari kwihangana bakagumana? Muramushyigikiye? None se ko uyu muntu yasabye imbabazi, ko uyu muntu yihanye, kuki mushaka mwirukane murumuna wanyu? Mwasubije mwa babyeyi muramuhora iki uyu mukobwa bagumanye ngo bazongera? Ibi nibabwiriye kubabwira icyo bita imbabazi n'icyizere. Yarabababariye ariko icyizere wapi? Abwira umukobwa ati subira kwa nyoko. Mwumvise? Nuko duteye twebwe tubabariye umuntu tumukuraho iki? Icyizere. Iyo umuntu umuhaye amafaranga akakubwira ati yampeza yaguha kwa, kandi abantu baguza amafaranga bavuga vuba, bavuga vuba ati rwose nk'iminsi itatu ndaba nyaguhaye, nta n'aho azayavana agira ngo akubeshe, ukayamuha amazi kuko azayamba ko nanjye nyakeneye. Cya gihe cyagira gukuraho telefoni wamushaka ukamubura ukabirwa iyo yagiye akakubeshya ngo yazimye ngo umuriro washizemo. Ikibazo nibaza ni iki? Akazaguha bigoranye akakayaguha, wazamuha andi? Kanguka. Wazamuha andi wapi? Uzi icyabiteye?
kutimbabarira rwose burya urumuhimbabazi ariko kamukuraho iki ikize ariko imana yingi yitwaje imbere iyi imana mwaje imbere mwese haleluya iyo ayitandukaniye n'abantu igikubabarira ikakugirira niki nikizere haleluya imana irakubabarira ikavuga ngo ntabwo azongera ariko abantu bo iyo bakubabariye baravuga ngo nubwo tumubabariye azabyongera niyo mpamvu iyo mpamvu y'umuntu yatuye abantu atinya kwatura ibyaha nuko atinya ko mumukuraho icyizere avuga ati ni natura se barambabarira nibambabarira se baramba icyizere abandi bakanimuka bakajya ahandi kuko bazi ko imbabazi mwaze bahaye ako icyizere ntacyo mwabahaye ariko imana yo rero ayitandukaniye n'abantu nuko yo ikubabariye kugirira n'iki n'icyizere arandika aravuga ati rero ndashaka gushima ndashimira umwami wacu Yesu Kristo kuko yabonye ko nduwo kwizerwa urumva yabonye ko nazongera kujya kwica abantu yabonye ko nazongera gusubira inyuma ngongwe irangisha ingabira umurimo we nubwo nabaje kumutukanye n'umunyarugomo yarabimbabariye kuko nabikoze mu bujiji ntarizeye ndashaka kubabwira ngo bushimire imana ko imana yatubabariye ikatugirira n'iki n'ikiza amen muyongere amashyi iyi mana yaratubabariye irangije itugirira icyizere irangije iratugabira iryo ni ishimwe rikomeye kandi icyizere kirakomeye imana idufitiye icyizere yikureye bibona uri uwo kwizerwa yikuriye bibona nta kitagukorera nubwo wabaje kubyangiza ariko imana yo yabonye ko ibyo ngibyo nubwo byabayeho yabibitse ahantu avuga ngo yego yarabikoze ariko namugiriye icyizere amen satani rero dukunda ateye ajya yibutsa umuntu ibyaha bye muri byabuze ngo satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye satani yanyibukije gukiranirwa kwanjye ashaka kunyire yantumbi ndebayo ndebayo mukiza wanjye wabingu yeho byose ububi bwa satani hari abantu muri mwebwe muri muri amateraniro mwakoze icyaha umaze kugikora muranatura murihana ariko satani ageze akavuga ngo ntiwababariwe ukumva amajwi akubwira ngo ntiwababariwe wahura n'ibyago n'amakuba ijwi rikavuga ngo ikibiteye ni cyacyaha nyamara imana yarakubabariye irangije ikugirira n'iki n'icyizere satani we ashinzwe kuguca intege akavuga ngo ntabwo imana yakubabariye pawulo arangije aravuga ngo maze kubimenya niho kubwira imana ngo mana kuba umbabariye ko nishe sitefano kuba umbabariye ko nishe itorero rya mbere nkaritoteza birahagije mana aravuga ngo ntabwo ngo ibyo nibitoya ndakubabariye nguhaye n'icyizere nanakugabiye iramubabarira irangije iranamwizera irangije iranamugabira aravuga ati ibyo ni ishimwe rikomeye ndashaka kwabwira ko iyi mana turi kumwe nayo ari imana iteye gutyo satani nagucyurira ngo ntiwababariwe uzamubwira uti narababariwe kandi imana ifite igiki ikize ko ntazongera agatabo k'umugenzi abagasomye muzasoma ahantu handitse uburyo mu kristo ngo satani yamubwiye ngo usuzajya mu ijuru ngo ntiuzajya mu ijuru amwereka ibyaha amwereka bitanu aramubwira ati cya mbere uzi neza ko igihe wakizwaga wagendanye umutwaro ukuremereye kandi ugashaka kuwikuraho ukoresheje amategeko wicira inzira ujya kwa mwicisha amategeko icyo si icyaha wataye inzira ndacyemera cya kabiri waciye mu isayo ugahinda agasazi ugezeyo urashayagurika kandi harimo amasezerano harimo amabuye abantu bakandagiraho ariko wowe bakandagira agahanda akandagirwa none ngo urajya mu ijuru kandi byari gukuri icya gatatu uherutse gucya ahantu hari intare ziziritse zirimo n'ibiziriko
icyakane uherutse gusinzira usinzirira usinzirira mukaza abagenzi baruhukiramo urangije wibagirirwamo n'igitabo cya bibiliya mwana ngo urajya mu ijuru aramubwira ati kandi nubwo warutse kurwana warwanye na Pawuloni utandukana n'inkota yawe umva ukuntu yavuze yaravuze ngo ibyo uvuze nibyo utavuze haleluya ibyo uvuze nibyo utavuze narabikoze ariko umwami wanjye yarabimbabariye ndashaka ko mugomba kujya mwakira imbabazi z'Imana nagira umuntu ugucyurira ibyaha wakoze kera yimubwira ngo ibyo uvuze nibyo utazi koko narabikoze ariko umwami wanjye nizeye yarabimbabariye uzongera ngo kandi afite iki icyizere haleluya Imana ishime ko yabagirira icyizere mwese muri aha Imana bagirira icyizere niyo mpamvu korali Siloamu muri hano ubu ntabwo muri abamarayika muri abantu basanzwe ariko muhagarara hano Imana ikabasenga ubwiza bwayo ari umuseke muhagarara hano Imana ikabasenga ubwiza bwayo ikabagirira icyizere mukaririmba mugataha wasa nk'aho waje atonganye mu gitondo ntabwo mpamya ko mwese habuze uwatonganye tu hari uwatinze kuza kuri bisi aracyererwa ubwo se yabuze ntabwo yabura wishe gahunda ntabwo mwabura umuntu watonganye ariko nubwo ari uko bimeze Imana yavuze ngo ibyo nibitoya yavuze ngo ibyo nibitoya haleluya yavuze ngo mugende mu murimo wacu muhagaze hano Imana nibona nkabo yagiriye iki icyizere ibagabira gukorera Imana ubu ntabwo turi abamarayika turi abantu bagiriwe iki icyizere umva kandi ukeza uwakitugiriye rero aruta bose muzarebe umuntu nyakwa perezida w'Afurika yagiriye icyizere akamuha ikintu wamuvugaho se wakimuhaye aruta abanyarwanda bose ntiwamuvugaho wajya kubaza uwabimugiriye none rero watugira icyizere aruta bose mujye mubigendera mubyorose mubwire satani mubwire uti icyonzi ndashidikanya Imana yarambabariye kandi ntabwo yarangirije aho yongeyeho no kungirira iki icyizere unavuge kandi ngo yarangabye amen dusenga rero ndashaka gusengera abantu bakurikira Pawulo yavuze ijambo rindi yavuze ngo nubwo nabanje kumutukanya umuki n'ubunyarugumo yarabimbabariye kuko nabikoze mu bujiji ndashaka kubabwira ko abantu batizera Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo isi y'umwuka babita injiji ubujiji ni iki ni ikintu wagombye kubuzi ukaba utarakimenye niyo mpamvu musabwa kubabarira abantu batizera ntabwo ari bo ni ubujiji Pawulo yari afite dogitora yari afite impamyabushobozi y'ikirenga mu gihe cye murebe mbega ntimurayigira we mu myaka 30 yari ayifite hashize imyaka hafi 2000 yari intiti za mbere zizi ariko aravuga ngo ntabwo mbyumva uburyo ndi injiji yize kuki ntamenye ibi bintu aravuga ngo mwami mbabarira nari injiji ndashaka kubwira abarokore ko gukizwa ni ukujijuka kuba umuntu ukijijwe ntabwo ari ibintu by'abaswa hari ikintu nabwiye Imana kandi yarakinguriye najyaga mvuga ubutumwa yatangiye kera najyaga mvuga ubutumwa njyewe mvuka mu rugo rw'abantu bakijijwe data n'umupasiteri n'ubu ariho nagize amahirwe kwiga ishuri ryo ku cyumweru hanyuma mbatsuga afite imyaka 12 nuzura umwuka wera ku myaka 18 kuva uwo munsi kugeza none nta kindi mvuga Yesu kandi ntabwo mubeshyura kuko naramubonye ndangije rero namuvuga nka mfite ibibazo bitatu bituma mburaho mpagarara muvuga harakantu Imana ibahe ahantu ho guhagarara muvuge Yesu niba hari umuntu ufite ikibazo twanamusengera murabona kano karabyo gahagaze hano gafite amaguru murabona urabyo ntimwari kurubona uru nguru ufite akantu ruhagararaho ni rwiza ariko rukeneye amaguru Imana ibahe amaguru mu izina rya Yesu umuseke Imana ibahe utuntu muhagararaho rwose ibahe utwuma pe ibahe ibyuma rwose uvuga Yesu neza muririmba Yesu neza ake bahe n'ibyuma nari mfite ibibazo rero bitatu nari mfite ubukene bugaragara
ubutumwa ufite ubukene bagira ngo uri gusabiriza bakavuga ati ni inzara niyo mpamvu abarokore usanga abantu benshi basenga cyane bafite n'inzara ngiye kubona abarokore bafite ibiryo bakanasenga kugira ngo igitutsi badushyizeho kituveho iyo ubonye abantu basenga ubabona nk'abashonji nk'abanyenzara kidushyi nk'abantu baguye nyamara si ukuri burya abantu bakize bakwiye gusenga ahubwo abakomeye bakwiye gusenga kuruta abafite inzara n'ibibazo fite ibibazo bigaragara n'amaso by'inzara bigatuma rero ndi kuvuga Yesu bati ni inzara ari gusabiriza gara Yesu nti Yesu uzankiza inzara umpe ibiryo ntarangiza nimvuga Yesu mvuga Yesu ntabwo uza gusaba ibyo kurya uyu navuze ubutumwa muri umujyi wa Kigali nta muntu n'umwe nigeze nakitiki niba muzabazeho ndavuze ubutumwa hose nta hantu na hamwe njya kuvuga ubutumwa mbabwire ngo bampitike rinjyana reka reka nabwo Yesu ngo umpitike rinyana ringaruri mvuga ubutumwa ndaje nshaka ko muzafateranya n'inzara amen Yesu arabinkorera yarabinkoreye ncuruza amazi ngiye n'umucuruzi w'amazi ngiye nacuruje amazi ugiye aho ntuye ahantu uvuga ngo pasi rucuruza amazi ni ku ryo zina ryanjye aho ntuye hariya muri Nyabisindu i Remera curuza amazi nkajya kurangura amazi kimisagaranga yacuruza mu gitondo ngeze aho nzana Borone Fontaine ikintu kitwa inzara mu rugo kirarangira mbona n'itike rya rijyana kwivuga butumwa icya kabiri nabwiye Yesu murabona naya kamera aya makamera mubona naya afite amaguru ahagazeho mwa mwana niwe mutaza kugira ayo maguru ayo makamera sene naragiye kwiga kubera amateka y'ubuzima bwanjye bwira Yesu mana nimvuga n'inzara nguvuga ntarize bazajya banyitishije kandi suko ndakijijwe ariko uzanyane ku ishuri uziko nagiye kwiga n'umugabo mfite abana bose mfite abana batandatu njya secondaire nambara uniforme ndiga nize kakira ukura papeli secondaire ndayirangiza njya kaminuza ndayirangiza ubu ndangije masters mu Bubiligi ubwo rero izo mpapuro abandi birata nazo mba ndazibonye ibyo abantu bayibirata ngo barize by'ibipapuro nange ndabifite cha gatatu rwe Yesu mwitororo ryacu hari cyo uvuga Yesu bati suriya n'indo aramuvuga nkandi none yampaye nakandi kaguru mba irubavu yimfite akaguru kaguruka kaje jo bundi nako kiyongereyeho nyobora karere ka Ngororero amatoro yose muri Ngororero yose mwabyumvise ubwo ayo muri Rutsiro aho muri Nyabihu na Rubavu mfite amatoro 540 ninge mushumba ufite amatoro menshi kuruta abantu bose nakananga aranyuba bose baranyuba ndigira menshi noneho ngiye kujya masanga mfite aho navuga ubutumwa ndasabirije Yesu ashimwe ndashaka no kuza kubasengera hari igihe ujya kuvuga Yesu ufite ikigeragezo ukaririmba ari kuri buburari ukaririmba ufite igishakwe ariko Yesu aguha akaguru gatubona aho hera uvuga ubutumwa bwiza haleluya Yesu ajya abikora amen Yesu ajya abikora agatuma nta muntu waguhagarara imbere ubu nta wampagarara imbere ngo agire ikidambwira ntacyo wambwira kuko navuga ngo ubutumwa ngijijwe ariko nabuvuga kubera ko mbuza amaguru yo guhagararaho ngo vuvuge Yesu ayanteraho kandi ntabwo ararangiza kareka yarambwiye ati umva ati wowe uravuga ati nzagutera wandi hari ibintu nzagukorera bikomeye ako nashima Yesu ko ajya duhagarara tukamuvugira Imana ibaho umugisha abashaka ko tubasengera turaza kubikora hari igihe uvuga Yesu warebe uko wambaye bakaguha inyuru atuwo Yesu amumara iki abasha akamwambika hari igihe uvuga Yesu ufite amadeni tukuvuga Yesu ufite amadeni y'abandi urimo amadeni y'abandi bantu ati se uriya muntu ari muri korali yavuyemo akishura amadeni y'abandi hari igihe ufite ibigerageza abantu bazi ku buryo iyo uhagaze uvuga bibuka n'urugo rwawe ko rwakunariye hari igihe ufite urugo rubi ufite umugabo mubana nabi ufite umugore mubana nabi ufite abana bakunaniye b'inzererezi ukavuga Imana ariko abana bari mu muhanda muremera tuza gusengana namwe ni ukuri Imana ibahe igituma ubutumwa butambuka ke turagisengera kere dusengera ariko n'ikifuzo cyo gusengera bashoma mwitegura ke turagisengera kandi mwizere ndashaka kwabira ko mukwiye kwizera njye ndi umushyitsi yaje ntabwo ndi uwahantu njye ndi umushyitsi naje hano ndi umushyitsi kandi abashyitsi baba bari mandate baba bafite ubutware
bwo gusengera ikintu kikemera kubera iki birambira ngo nujya mu nzu z'abanyamahoro bahaguha amazi yo kunywa bahaguha intebe yo kwicaraho ntuza hagufi utabasabiye iki umugisha ibyo tubasabira biraza kwemera uremera mwizere nukuri ndashaka mwagasuzuguro k'abadayimoni hari igihe ubura umuntu w'imana ariko ufite agasuzuguro k'abadayimoni kakurira niyo mpamvu tuzawugusengera kandi wizere ko giterane gifite inyungu ku buzima bwawe imana yakugiriye imbabazi ikufitiye icyizere kandi iragukunda isengesho rya kabiri rero ni isengesho ry'abantu batazi yesu pawulo yabisinjije yavuze ngo kuko nabikoze mu bujiji ntarizere burya umuntu udakijijwe niyo yaza mu giterane imana imubara nk'injiji kubera ko ategeze ahagarara ngo yemere kwizera yesu uwo niwe turamusengera dufite abandi tuza gusengera njyewe nitabaswa umuswa ni umuntu wiga ntafate iyo bavuga ngo ufite umwana w'umuswa ufite umwana ngo w'umuswa ni umuntu wiga ntafate abantu biga ntibafate ni abarokore bakora ibyaha kandi bakijijwe mwari muzi ko buriya nta muntu wemerewe gukora icyaha icya mbere leta iragihana amategeko y'igihugu ahana abanyabyaha noneho n'amategeko y'imana yo ntihatari nta murokore n'umwe uri egizonere wemerewe wasonewe gukora icyaha niyo mpamvu yuko ari ibyaha warakijijwe uba uri umuswa kubera ko ntabwo yesu akiza inzoga gusa hari igihe bababeshe ngo yesu akiza inzoga zonyine yesu akiza inzoga koko akiza n'itabi n'ubusambanyi akiza n'ibindi byaha mwasigaranye niyo mpamvu ushaka ko tubasengera maze iminsi mbaza abantu bafite kampani zitwara ibishingwe kababaza ndetse hari umuntu ufite kampani imutwarira ibishingwe bishingwe murabizi wowe barabigutwarira ibyawe ntuvuge iby'abandi ibishingwe iwawe bajyaza kubitwara ubishyira ku muhanda si ubishyira cyangwa niba ryo byikorera ku mutwe ariko ntibakibaho baza kubireba mu rugo hari aho mwavuganye mubishyira akabazo nibaza naka batwara ibihe tugira ibishingwe by'ubwoko bubiri iyo twasohoye n'ibyo twasigaranye nibihe batwara ibyo utakubuye barabijyana bajya mu cyumba cyawe batwara ibyo washyize ku muhanda mwari muzi ko yesu nawe ariko ameze atwara ibyaha mwemeye kwihana ibyaha wihanye yarabijyanye ibyo wasigaranye warabigumanye ntibizivana icyaha ufite ntikizivanaho kugeza igihe uzacyaturira yesu afite kampani itwara ibishingwe byo mu mutima yesu afite kampani itwara ibishingwe bye hehe byo mu mutima yesu atwara agahinda n'amaganya ibintu mufite biri kubavuna ni uko mwabigize amahitamo yanyu ubundi niba wowe byarakunaniye wabyikuyeho uzi kurarurira kandi ufite uwo wabibwira uzi ko yesu yitwa karuhura yaravuze ngo abaroshye n'abaremerewe ni musange ndabaruhura ndashaka kubwira abakirisitu ko nta cyaha na kimwe yesu atashobora ibyo usigaranye ibyo ngibyo ujya ukora ni uko nyine wavuze ngo ni ibyawe kandi ntabwo uzabyikuraho kugeza igihe uzabisohora mu mutima wawe ugakubura ukajyana ku muhanda yesu akabijyana n'amaganya niko ameze agahinda n'amaganya n'imibabaro yesu arabijyana kandi mugiye kujya impaka ngo ntabijyana kuko mushaka kubigumana ntacyo bikumara isohora ibishingwe ibibazo ingorane agahinda amaganya yesu arabijyana ndashaka no gusengera abantu bajya bakora ibyaha kandi bakijijwe buriya iyo ukora ibyaha ukijijwe uzi ikintu uri gukora uba ukoze ikintu gikomeye ubu uri guhindura amaraso ya yesu ugatoranya nk'ibyaha wihana n'ibyo ugumana kuko ibindi bigufitiye akamaro hari abo musange hari ibyaha mukora bibafitiye inyungu dufite abantu bafite ibyaha batakwihana kuko batse n'ikihana ndabaho gute ko kintu uzi hari ibyaha bitunze abantu iyo bagiye kubyihana babara imibare n'ikihana ndasigara na senda ndarya gute kandi kintunze ariko yesu ashaka ko usohora ibishingwe mu mutima wawe usohora umwanda mu mutima wawe uko aza gutunga arakuzi amen duhere ko tujye gusenga mu buryo butatu rero ngiye gusengera abantu batazi yesu baje muri amateraniro ariko se umuntu yaza mu materaniro atazi yesu yaba yaje gukora iki hano yaba yahageze gute se kansabe abashumba baramfasha nsaba umushumba kananga yegere hino n'umushumba wacu atanazi tujye gusengera abantu tujye gusenga mwegere hino tujye gusenga ndashaka kubona abantu badakijijwe baje muri amateraniro wasanga umunsi wawe wari uyu nguyu niba hari umuntu utabatije
mbere kuri icyo utabatije ubwo nyine ntubatije mu mazi menshi sinzi n'impamvu utabatijemo sinzi n'icyakubayeho ariko kino giterane turashaka gusengera haguruka umwanya wawe tugusengere uje mu mazi menshi nyuma kino giterane ubatizwe uve mu bantu bitwinjiji uve mu bantu bitwa abaswa nawe Yesu akugirire neza hari umuntu utabatije muri amateraniro mu mazi menshi hari umuntu hari utumusengere mwese muri hano murabatije kubatizwa n'ibitoya rero kubatizwa n'ibyiza ariko n'ibitoya ntabwo uba ugeze kuri hari abantu bagira intege nkeya nubwo ubatije ariko ujya wumva hari ibyaha wasigaranye ukumva hari ibyaha biri mu buzima bwawe ukavuga uti ndabatije ariko mfite n'ibyaha none nimusengere Imana ikize uwo mwanda wo mu mutima kwa gusengera uhagurutse nawe niba uhari Imana iguha umugisha wari uhari rwose urabatije umurimbyi yavuze ngo mpanagurwe hose mwami ngo njya mbyibona umuntu ujya wibona ibyaha kino giterane kigambiriye gushima Imana imbabazi yatugiriye ariko no gusengera abantu bumva bafite intege nkeya umushumba Kananga agiye gusengera abo bantu abyuse mushumba basubiye inyuma mu mutima rwose kandi barahari kubera ku mwanya wagiye ntidutinda keretse yuza kuba udahari ariko niba uhari nta mpamvu yo gutinda ngo dukomeze kubivugaho cyane turi kuvuga ikinyarwanda kandi uracyumva niba hari intege nkeya wiyiziho mu rugo bakuziho iyi ni isaha yo kubwira Imana ngo Mana byarananiye koko ngerageza byaranze ariko reka tugusengere Imana mushumba baguhe mikorofone hanyuma usengere aba bene data bahavuze ngo dusengere kambasaho ngigire hino Amen daje be afia we ununga nirizu abantu basubiye nyuma baguye semwe ni muhari umuntu waguye nubwo nta muntu wagufashe nta n'uwakubonye ariko Imana yo mwijuru yaguhamagaye mu giterane yarinzi ko igukeneye waje useta ibirenge uravuga ngo reka njye mu giterane cy'abarokore Imana yakwitegereje isanga waraguye none Imana igufitaho umugambi mwiza uyu ni umunsi wo gukirizwamo ntabwo biteye isoni gukizwa ntabwo bimwashe nawe ngwino reka kwihagararaho ni wowe Imana iri kuvugana nawe mu giterane ngwino nyaruka wo gutinda we kwibaza ngo se ni njyewe ni wowe gira vuba nyaruka ngwino tugusengere Imana amen senga Imana mushumba yesa muhaguruke uruho mwagurutse mwese Imana iduhaye abantu bashaka kongera kugira guhabwa imbabazi n'Imana basubiye inyuma ariko Imana irabakunda raso wavu ye kugira ngo nunga nirima na yesa mana eza abantu bakobwa eza abantu basore yawe Eza no papa za bano babyeyi za haramaraso ya Yesu Yesu ibyaha byose twakoze utwogesha amaraso yawe so wavu bavuye haleluya kugera ngo tunga niri mwami Yesu nyirumukumbi abana bawe mana nabana bawe Yesu yewe gitare kisubo na mahanga yewe byiringiro bizima yewe nabana bawe Yesu mahoro yacu mana ibabazi nyinshi Yesu Kristo babarira abantu babyeyi aba bantu mwami Yesu barabantu bakobwa bagirire neza barapfukamye baje imbere yawe barakwizeye bashaka bumvise ijambo ryawe haleluya haleluya ijambo ryawe rirasura haleluya haleluya ijambo ryawe rirakiza haleluya haleluya ijambo ryawe rireza haleluya ijambo ryawe rirasura haleluya ijambo ryawe haleluya ijambo ryawe rifite imbaraga ijambo ryawe haleluya haleluya rijya rikongora isamba ijambo ryawe rikaramburuza imbara ijambo ryawe rirarema ndagushimiye Yesu kuba bari aba bantu turabasengeye tubatuyeho gukizwa tubatuyeho ubuzima bushya tubatuyeho amahoro
tubatuyeho gutunganira Imana, tubatuyeho gukorera Imana, tubatuyeho ubuzima bushya, tubatuyeho imibereho mishya. Urakoze Yesu kubabariye, urakoze kubahinduye, urakoze kubishura byabo mwabo bihinduye bishya. Urakoze Yesu kubahindurira amateka, tugukoye amashyi tuguhaye imundo. Urakoze Yesu, nikubwa izina ryawe rikomeye. Amena. Amen. Waguruke. Ngejuru gatoya mukurikira mushumba uyu mukozi w'Imana abayobore hariya hanyuma abahenda inama munyure hariya n'abagize hariya abahenda inama bagiye kwagira inama yindi abandi bakozi b'Imana bari hano baba umutinde muhite mugaruka muri yahita muhite mugaruka Imana ibaho umugisha abandi bashumba baraho cyangwa se bavuga utumwa mujyane mufashe bafashe ari benshi baze vuba mugende bafashe kandi mujye mubandika mujye mwandika adresse zabo mubarangire gahunda utware gakarine Imana ibaho umugisha koze hari gihe rero navuze igifuzo cy'ambere mwacyumvise kwasha abantu badakijijwe cyangwa basubiye inyuma bashobora kuba baje muri ritsinda tugeze ku kifuzo cya nyuma cyo gusengera abantu baba mu buzima bwatuma ubutumwa muvuga ikintu cyabangamira ubutumwa uvuga ukaba uri hano urashaka kumukizwa shaka kumurokore cyangwa uriwe ariko kubera ikintu ubana nacyo cyabera inkomyi ubutumwa bwiza cyo kintu sinzi ari igice muri korale nubwo mugenda waramwe hari byo mbamufite shaka kuba muri korale solo wamo ariko rwose ukeneye ko Imana gira ikindi ikora muri kino giterane korale umuseke ushaka kuba mwambaye neza korale Philadelphia n'abandi mwese ariko iri teraniro turimo dufite Imana tubabarira itugirira icyizere ikanatugabira ndashaka gusangira umuntu umva afite ikibazo icyifuzo ariko umuntu ugiye guhaguruka ni umuntu uziko nyine kirangiye kuko bibiliya iravuga ngo bikwere uko wizeye subiremo abantu bose Yesu yajya kugira ikintu akorera babaga bizeye umuntu umva atizeye akomeze yicare ariko umuntu ufite icyifuzo akavuga ngo uyu munsi ni umunsi wa nyuma wacyo kandi ndi imbere y'Imana ibabarira ikangirira icyizere ikadangabira haguruka tugusengera Imana wizeye niba ari indwara ufite ubuzi ngo ndizeye umuntu uzi ko yizeye Imana ifite amakuru yawe yose uko angana nta muntu ibaze ibyawe hari bitagira umugore wawe utagira umugabo wawe ariko cyo giterane kirimo n'Imana kandi Imana irababarira igirira umuntu icyizere ikanamugabira nshingiye ku butware abashyitsi bagendana ndashaka gusengera wowe kandi si ubwa mbere ibyo Imana igiye gukorera isanzwe ibikora ntago ari ubwa mbere Imana ntago igiye kubyiga Imana ifite uburambe mu gukorana nawe kandi nawe ubwawe usubije amaso inyuma hari ibyo Imana igiye gukorana nawe nubwo wahuye n'ibindi bishasha ariko Imana isa gutabara nyemerera uyu mwanya cyo giterane wizere ko Imana igukunda kandi ugufiteho umugambi mwiza maze nidusenga ubwire Yesu ngo ndabiguhaye byandemereraga nicye mu iteraniro ariko urwo rurangoye abana barangoye umutware arangoye umugore arangoye iri deni rimereye nabi ubushomeri ndabona bunyishe mana ndengera ne gusaba ne kwandagara ndinda kwandagara no kurwa n'isoni Yesu ari kumwe natwe reka tumubwire ndashaka kumva umuntu wese asenga umuntu wese akore avuge ubisohore ubibwire Yesu ngo nikubisohora umere nka Hana Hana baravuje ngo ukore iki ndimo ni desharija ndimo ngura ibintu biri mu mutima wanjye tangira ubwire Yesu rero kandi umve ko bigiye manga y'imbabazi nyinshi mana y'ubutware n'ubushobozi iri teraniro ririmo abavuga butumwa ririmo abantu bakeneye guhagarara bakavuga Imana ariko hari igihe Satani adusuzugura akaducuraguza kubera ibibazo abantu bazi aka kanya rero twanze agasuzugura k'abadayimoni mu izina rya Yesu twanze agasuzugura k'abadayimoni ikintu cyose cyadutesha inzira cyatumuza gukomeza urugendo cyaduhagarara imbere tugiciye intege katika jina la Yesu wambaraga z'uburibwe we waba urwaye we wamwishime we turagusuzuguye muri kino giterane duhamagaye imbaraga z'Imana
imbaraga zikiza indwara zose indwara ituva imiti indwara yananiranye indwara y'amayobera niba ari ibyo mu kirere niba ari ibyo mu butaka nibyo ari ibyo mu muryango ibyo byose n'amazina yabyo n'igihe bimaze muri amateraniro turi hano Nyamata turi hano Nyamata muri rusengero dusuzuguye abadayimoni dusuzuguye imikorere ya satani amarembo y'ikuzimu turayasuzuguye mu izina rya Yesu kuri gisuzuguro kuri uyu mukobwa mukure w'icyagiro mukure w'icyagiro uyu musore mugirire neza mana muhere umugisha mu byo akora runo rugo rugiye gusenyuka runo rugo rugeze ku marembera yewe warugo we yewe warugo rugiye gusenyuka tuhamaga imana izina rya Yesu ngigaruke mu rugo rwawe izikubakire urugo rugeze ku manga ariko imana yakuzanye kugira kugirire neza dusengeye abana bawe batagira ubwenge mu ishuri turabasengeye mu izina rya Yesu kugira ngo Imana ibaguhere ubwenge dore urabarihira ariko byaranze turabasengeye turabasengeye ayo madeni urimo ntabwo uzayishyura ni amadeni akumereye nabi Imana itagutabaye wazandagara tugusabiye umugisha Imana igukingurira inzira abakurimo amadeni bakwishyure nawe uyabereyemo nawe ubishyure turasaba umugisha muri amateraniro abafite ingendo abafite imishinga turasenze Imana twiringiye imbaraga zawe uri Imana iduha imbabazi ukatugirira icyizere ukatugabira n'utugabire Imana tukomeye amashyi menshi mu izina rya Yesu urakoze Imana urakoze Imana amen amen shoka ariko Imana ishoboye byose narayirwaye ntabwo nayirose cyangwa ngo bayihanure narayirwaye njya kuri chimiotherapy umusatsi uvaho umubiri uhinduka ikirahure mpinduka umukara inzara zishaka kuvamo ariko Yesu yarangishije haleluya umwami ashimwe twikorera imitwaro haleluya umugabo se kandi ukuboko kwawe mwami kwaraturamiye bamwe muri twebwe bari bapfuye urabarengera ndetse babonaga ukurera kunini cyane ariko ushimwe ntiwadutaye Zaburi nshya
Hallelujah. Niduteze kwibagirwa ineza yawe watugiriye mana bamwe muri twebwe bari bapfuye urabaregera ndetse babonaga umurera munini cyane ariko ushime ntiwadutaye ukuboko kwawe mwami kwaraturamiye ariko ushimwe ntiwadutaye mwami ukuboko kwawe mwami kwaraturamiye mwami niduteze kwibagirwa ineza yawe watugiriye mana bamwe muri twebwe bari bapfuye urabarengera ndetse babonaga ukorera munini cyane ariko ushime ntiwadutaye ukuboko kwawe kwiza kwaraturamiye ariko ushime ntiwadutaye ukuboko kwawe mwami kwaraturamiye Hashira mwami Hashira mwami Imitima yacu inyuzwe ibyo wadukoreye Tukuramuriye Amaboko twibutse kugira neza Tuzaguma mu bikari byawe iyo ari amahoro yuzuye aboneye ibyo twifuza kandi tubikiwe Tuguhimbaze reka mwami reka mwami reka mwami reka tukuririmbire indirimbo haleluya nawe usa nawe mwami we tuvuga ngo tukuramburiye amaboko twibutse kugira neza kwawe tukuramburiye tukuramburiye twese dushimire Yesu haleluya amaboko twibutse twibutse Hallelujah. Amen. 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 Amen.
ahora, ahora, ahora. Yesu, Yesu, ndahinduka. Uko yararirimbaje, ndahinduka. Ndagacuka guhinduka namba, ndamugaragara. Ahora, ahora, ahora. Yesu, ndahinduka. Yarabaga urukundo. Yesu yarabaga urukundo, yarabaga urukundo, ubonurira abandi, bikamuranga n'umugwaneza, n'umugwaneza. Yesu yarabaga urukundo n'imbabazi, yarabaga urukundo, ubonurira imbabazi, bikamuranga n'umugwaneza. Uko yakizaga abarwayi, kandi uyu munsi arabakiza. Uko yajyaga afasha abakene, kandi uyu munsi arabikora. Uko yahozaga abababaye, kandi uyu munsi arabahoza. Yesu, amen. Ni we se w'imfungi zose. Yesu, Yesu, uko yakizaga abarwayi, kandi uyu munsi arabakiza. Uko yahozaga abababaye, kandi uyu munsi arabahoza. Yesu, ni we se w'imfungi zose. Yesu, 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 uwapfuye akazuka. Uwacunguye itorero.
Ibihe byose bakanesha
Now we hope, now we'll survive, oh, why not now, hey.
tubivuga rukuri haleluya imana ishime ndayishimira ko ikiza indwara zose ndayishimira ko yankijije kanseri ahari utekereza ko bidashoboka ariko imana ishoboye byose narayirwaye ntabwo nayirose cyangwa ngo bayihanure narayirwaye njya kuri shimiyoterapi umusatsi uvaho umubiri uhinduka ikirahure mpinduka umukara inzara zishaka kuvamo ariko yesu yarangishije haleluya mwabashima mwabashima twikorera imitwaro haleluya umugabo se kandi haleluya haleluya imana ishobora byose kandi ikiza indwara zose ndashimira imana cyane umugore urwaye kanseri tugeze kwa muganga yari atwite barambwira ngo kugira ngo tumuvure turabanza dukuremo inda hanyuma mvuga yego umudamu aravuga ngo kubera yuko nizeye Yesu umwana ntacyo azaba ntibame imiti bamuha imiti arakira umwana nawe ni muzima turamufite imana ishimwe Yesu dukomere amatsi menshi kandi mumwizere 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 bitatutwitaho amen Yeah!
guha magara Wino umukumbi wimara Umuteri ara guha magara Garuka umukumbi wimara Umuteri ara guha magara Wino Wino umukumbi wimara Imana ibwira
Hallelujah. Amen. Nida tutwitaho. Mere zicyubahiro niba ntacyo bitwaye.